Bismillahirrahmanirrahim wa salatu wa salam ala rasulillah amma ba'd. Turatangiye rero isomo ryacu rya kane mu somo ryo gusoma no kwandika inyuguti z'icyarabu. Aho tugiye kwiga ubutinde. Ubutinde mu cyarabu bugirwe n'inyuguti eshatu. Hari alif, waw ndetse na ya. Turahera ku nyuguti ya mbere ariyo alif. Iyo dukurura dusoma a u i a u i amasegonda abiri kurura amasegonda abiri inyuguti ya ba tugasoma ba bu bi ba bu bi gutyo turi gusoma na nawo inyuguti ya ta tugasoma ta tu ti buri nyuguti amasegonda abiri ta tu ti naho inyuguti ya tha iyo tuyisoma dusoma tha thu thi buri nyuguti amasegonda abiri tha thu thi naho inyuguti ikurikira ari inyuguti ya jim dusoma ja ju ji ja ju ji gutyo naho inyuguti ya ha dusoma ha hu hi ha hu hi tubyumve neza uko turi kubisoma na naho inyuguti ya kha atari ha ndetse na ha dusoma kha khu khi gutyo kha khu khi naho inyuguti ikurikira ariyo ya dal dusoma da du di ko nibwo butinde na da du di naho inyuguti ya dhal tugasoma dha dhu dhi atari za dha dhu dhi habwo ari za ni dha tugasoma ku nyuguti ya ra tugasoma ngo ra ru ri ra ru ri muri ubwo buryo inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya za itari za dusoma za zu zi za zu zi gutyo naho inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya sin tugasoma sa su si sa su si buri nyuguti tukayiha ubutinde amasegonda abiri naho inyuguti ya shin dusoma sha shu shi sha shu shi inyuguti ikurikira ariyo inyuguti ya sad dusoma sa su si sa su si gutyo atari swa cyasa naho inyuguti ikurikira ariyo inyuguti ya dad dusoma ba bu bi ba du bi naam inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya kwa tugasoma kwa tu twi atari twa kwa tu twi ntabwo ari twa ni kwa kwa naho inyuguti ya va dusoma va du zi za zu zi naho inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya ayin dusoma a u i nagari a u i atari a ahubwo isomerwa mu muhogo na naho inyuguti ya ghain tugasoma gha gu ri ntagari ga gha
gu ri ga ga ntagari ga naam nawo inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya fa tugasoma fa fu fi fa fu fi gurcho nawo inyuguti ikurikira inyuguti ya qaf tugasoma qa qu qi qa qu qi gurcho tukayisomera mu ngoto na nawe inyuguti ikurikira inyuguti ya kaf tugasoma ka ku ki ka ku ki gurcho nagari qaf ni ka nawe inyuguti ikurikira tugasoma la lu li nyuguti ya lam la lu li naam harufu cyangwa inyuguti ikurikira dusoma ariyo ya mim ma mu mi gurcho ma mu mi inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya nun tugasoma na nu ni na nu ni gurcho inyuguti ikurikira ariyo nyuguti ya waw dusoma wa u wi wa u wi gurcho nawo inyuguti ya ha tugasoma ha hu hi ha hu hi gurcho nawo inyuguti ikurikira ari nayo yanyuma inyuguti ya ya tugasoma ya yu yi ya yu yi abangira ngo rensoreza saba Allah yuko yaduha kubisobanukirwa wallahu a'lam.